Bigatuma ava mu ishuri nawe akajya gushakisha. Aba ni abaganiriye na Isango Star, baragaragaza zimwe mu mpamvu zigituma kugeza ubu hakiri bamwe mu bana batarangiza amashuri abanza, harimo nk'uruhare rw'ababyeyi ndetse n'imibereho mibi. Ababyeyi bombi iyo baraye mu rugo nta mahoro, biriya biba bivuga ko nta bwumvikane nyine hagati y'umugabo n'umugore. No mu bana rero bibageraho. Rero umwana azaba atasinziriye kugira ngo buke ajye kwiga, ntago yajyayo. Ariko bariya bana bari muri iyo myaka rero, buriya baba bagishushe, baba bagifite amaraso ashushe. Bisaba kumwitaho, ukamukurikirana, ukamuha uburere buhagije neza. Ariko abana b'ubu usanga bikundira ibintu byiza, yabona bya bintu byiza ntari kubibona, bigatuma aheba ishuri. Ariko urebye ikintu gikuru buriya ni ubukene. Umwana nyine ageze nko mu mwaka wa gatatu, ugasanga asibiyemo nka gatatu cyangwa kabiri, bikarangira nk'ishuri arivuyemo. Ushobora kuba ababyeyi n'ubundi babanza kumuziringitara, kumushyira muri ya mirimo: uzana amazi, usigaye utemye ubwatsi bw'inka, ibintu nk'ibyo ngibyo. Akumva mbese akagera ubwo ashobora kuba yafata icyemezo cyo kumva yaruhuka kwiga, kuko yumva bivunanye, atabifatanya n'imirimo yo mu rugo nk'uko nguko. Cyangwa se wenda hakaba abana bashobora kuba bananira ababyeyi, nabo bakajya nko mu bigare by'abandi bana wenda bo mu mihanda, akaba yakwiroturuva yavuye mu ishuri kubera ikigare cy'abana babi, cyangwa se wenda ababyeyi batitaye ku mwana. Niba avuye ku ishuri, simfate umwanya ngo mwicaze, bya bindi yize cyangwa yanditse ngo mbimusubirishemo, byanze bikunze umwana azasibira. Nasibira ni ubwa mbere, agasibira bwa kabiri, agasibira, icyo gihe azabona ko birambiranye bireke. Yusufu Murangwa, Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi, aravuga ko kutarangiza amashuri kw'abana kugira ingaruka ku bukungu bw'igihugu ndetse no ku mibereho yabo iyo bamaze gukura. Iyo abantu cyangwa abana batarangije amashuri, icya mbere bibangamira ubukungu, kubera ko ntago tubona abakozi bashoboye gukora neza ku rwego rw'ubukungu. Binabangamira abo bantu bose batarangije amashuri ku giti cyabo. Iyo umuntu atarangije amashuri, nubwo yashaka kwikorera biramugora. Nibyo bibangamira ubukungu, ariko turimo turabona ko bigenda birushaho kumera neza. Ariko nanone nka leta tugomba gukomeza kongera amashuri. Hari aho tubona ko ikibazo mu bibazo bihari ni umubare w'amashuri cyangwa ibyumba by'amashuri bidahagije. Tuzakomeza gushora kongera ibyumba by'amashuri. Tuzongera umubare w'abarimu, ni gahunda ihoraho, no kongera ireme ry'amashuri atangwa. Mu mwaka wa 2024, abanagizaga amashuri abanza bari hagati y'imyaka y'ubukure 14 na 16 bari 42%, bavuye kuri 31% bariho mu mwaka wa 2017. Ibi bivuze ko biyongereye 9% mu myaka 7 ishize, ibitanga icyizere ko uyu mubare w'abarangiza wakiyongera mu gihe haba hakajijwe ingamba zibarinda guta ishuri. Yasin Tuyishimire, Isango Star.